Uriya muzehe ni mwana. Munyumve mwese, munyumve mwese. Gira discipline. Munyumve mwese, ntago naje hano muri utugambo twanyu udafite rimwe na Oya, nta kibazo. Siko bimeze? Ntago naje hano. Twande nande se? Ubundi njye n'uyu ntitwagakwiye no guhura. Njye n'uyu ubundi twagakwiye guhura. Ni wowe ubitera. Njye ntabwo mbyitayeho. Umva wowe, bimeze bite musaza umwana wanjye? Arawe. Debora. Warabyaye? Eh? Warabyaye? Narabyaye, ntese ngenda umugore ndabyaye. Cyangwa washayindi? Umva ibyo ndimo nkubwira nyine, umva ibyo ndimo nkubwira. Uriya mukobwa umurebe wirebe. Wese Debora. Nabonye musigaye mwicana muri utu dukaritsiye. Uriya ni Mugenda muzima. mugenda. Man. Eh? Uriya ni my wife. Oh? Uriya ni my wife. Ishere wawe? Ya. Umurebe. Byemejwe. Wirebe, mwabyemeye gute? Byaremejwe, birase. Wakoze umurenge? Wese. Ndakura ariko se ku buryo nta Nyine icyo nshaka kukubwira, Ntiyaza akangeraho mu wireba ku rugo. ruhande. Icyo nshaka kukubwira, urumva, umurebe wirebe. Mureba nirebe mu biki? Ntazahita nkura. Nuko cyangwa dusa. Eh? Kuko na dusa, niyo mpamvu nzajya nireba, nzajya mureba nirebe. Wapi man? Ese man, ko numva ufite Ese ubundi ibikoma murasa? byinshi? Oya, ko Murasa. numva ufite ibikoma byinshi. Abantu babaye bamwe basigaye basa none ngo nguki nese wowe muraba muri kumwe murasa. Ibyo ndimo Mwaka nkubwira. kundi izuba n'imvura biratandukanye. Umva ibyo mba ndimo nkubwira. Iki? Kandi ntusa n'ubugambo bwinshi. Uriya mwana. Nyine icyo nkumva, igize si ufite irangamuntu? Utazapfa. Utazapfa Uri rero. kumenyera, uri kubona wagize gutya, Nyine wagize umva gutya, nyine, bimeze bite? Utazapfa, utazapfa igihe kitageze. Biriya umva se, kuri uriya mukobwa. Ese kubona nabaye sérieux? Njye ntabwo nabaye sérieux man. Wenda kubona njye kuko byaremejwe n'uwanjye. Ababyeyi baramuguhaye, ese ko nimvugana Cyangwa ni n'ababyeyi be? ubwumvikane man, ababyeyi be. Eh. Ye! Ibyo se biracyabaho? Wiseka. Ibyo biracyabaho ngo uravugana n'ababyeyi? Njye ni ubwumvikane bwanjye nawe. Eh. Bwanjye nawe, njye Ubwo nawe. nyine icyo nshaka Iki se? kukubwira, Iki? kandi tubuze Eh. kuza wizana amagambo. Ndakumva. Wowe. Reka umbwira nk'umuntu w'umugabo, reka ndi kubona wamenyereye Nyine ukora ku mwenda. umva ibyo ndimo nkubwira. Wanduza, wanduza. Umva ibyo ndimo nkubwira, uriya mukobwa sinzi ubu bwa mbere ubwa nyuma. Ndabishira wanjye. Nzongere mubonane nawe, ari si tuzaba turi batatu, azataha babiri, jye nawe gusa. We nawe? Eh. Yego, wa uri igiki se? Uri igiki? Mbese uriya mwana we We ntabwo ahubwo kumukura. aho mbona waho kugira ubwenge ugenda bimeze bite? Eh? Ubundi agukundira iki? Ntabwo usibye ko atanagukunda. Ese we ko nta mafaranga ugira wa mugabo? Ukize aho ukunda afite. Eh, wabuze nawe kwiyogoshesha? Aya ku musatsi se, umusatsi ko ari fraîcheur ahubwo. Ubwo se- Njyewe ubundi ikintu cya mbere mba nsaba, urumva ko uriya mukobwa, ikintu cya mbere ni uko anyumva, waranyumva. None Urumva? kukumva se Nta nta mafaranga munsi umwe. ufite yo bimaze iki? Nta mafaranga mfite? Ayo mfite se urayazi? Wowe. Ntabwo wagura Ah, umusego, wagura biragaragara, umusego nta biragaragara. mafaranga man. Eh, telefone ya make make. Si ya make Iyo na make, iPhone si phone kangahe? se? Make make, ariko ni phone. Wowe uzabanza ushake nayo kwiyogoshesha. Ariko icyo Ayo nkubwiye kwita ku mwana wanjye zarira ibyo azi ko umukobwa njye nakwemera nkananuka wakabyibuha bitewe n'ukuntu mukunda. Njye mukunda kubi buriya. Ahubwo None jewe Ese nzi ko umuntu avugana. Nyine wowe unanutswa nawe, njye nbyibushywa nawe. Ubyibushywa nawe? Ye, wowe byibushywa nawe. Si nguyu usaba. Murimo gupfa iki? Turi gupfa iki se? Muri gupfa iki? Cyane, umva wowe kabisa wowe. Nyine muri gupfa iki? Wenza. Umva ibyo namubwira. Wowe ikintu nkundira, wowe ikintu nkukunda ni uko nyukunda. Waze banza unyumve nka chéri wawe ubundi. Abandi ko ari baza biyongera, Nyine biyongera. Reka. Oya, nanjye nakubwira. Oya, uri mu Nanjye nakubwira ahubwo. Nyine muri gupfa iki? Ase ukunze unansuhuza, uri kubanza kwita ku byo ubanza Umva icyo ndimo unansuhuza. mubwira. Oya, Umva aka ni agaciro muri kwiha mwebwe. Oya, agaciro se, agaciro Ibi kuri ni wowe iki se. ndi kubona? Kuri wowe se hari Urumva ikintu atarimo natanga. Wowe kuri wowe nta kintu natanga, ibintu byose natanga. Uyu nguyu, Reka nawe. uyu nguyu wowe ikintu nabonye ushaka ni ukuduteranya ubundi. Wowe nta na relationship yawe hagati yawe Aka nawe. ni agaciro muri Urumva? Hagati yawe Muvuge nawe nta gake. relationship ihari. Ni Kwanza ukuduteranya ushaka. Ko mbona amaniga Nyine muri gupfa yagiye. Eh? Muri gupfa iki? Umva icyo ndimo nkubwira. Njye ndya neza bro, njye ndya Njye neza. ntabwo nifuza ko muzongera kugenda. Ugira ute? Ntabwo nifuza ko muzongera Chéri, urumva ko bishoboka. Chéri, urumva. Ikintu kimbabaje. Si chéri, banza unsubize Nsanga muri ariko gushwana banza unsubize. Nimbo. Turabuzwa n'iki kugendana? Turabuzwa n'iki kugendana? Uyu mwana Mbese ni muri uwanjye gupfa iki mwana. mwese? Ntabwo twamupfa. Ntabwo twamupfiye, ntabwo ari level yawe. Ubone nubona kuri igisaza. Nubona kuri igisaza. Ntabwo ubibona. Tuza muze. Tuza sha muze. Ni mwana. Munyumve mwese, munyumve mwese. Gira discipline. Munyumve mwese, ntago naje hano muri utugambo twanyu tudafite rimwe na Oya, nta kibazo. Siko bimeze? Ntago naje hano. Twande nande se? Ubundi njye n'uyu ntitwagakwiye no guhura, njye n'uyu ubundi twagakwiye guhura. Ni wowe ubitera. Njye ntabwo mbyitayeho. Iki se? Njye n'uyu ntabwo. Njya kureba kubwa gahunda dufitanye. Njyewe- Uri kunyumva neza? njyewe- Yego. Napose wumva se, ceceka ahubwo wowe, niba ari njye baje Utugambo kureba. twavugana. Ntiwabyumvise? Njye nihutaga. Eh, narebe. Nihutaga. Nkubwire nkaho se Tugende. igisaza. Sibyo? Hanyuma ubundi Nkaho se kiriya gisaza rero ujye wanjye kirwaye mu mutwe we, umwana araza kundeba, araza kundeba warangiza ngo Umva se G. Se ubwo sigaye mpita G aho Oya, chérie, umenyana ntabwo n'ibisaza. Sigaye mpita G aho umenyana Nyine sorry. n'ibisaza. Ntabwo nabishakaga. Biriya bisaza. Nyine umva nkubwire. Uramucana nyine. Ikizakugagariraho ibintu. Oya, umva nkubwire se. nkubwire, ariko nkubwire. Nyine uramucana. Urumva we nk'uwo kurya ibiceri gusa. Buriya se. Ibyo birenze. Ufite amafaranga kandi numva nawe waryaho. Wigira idage. Nawe waryaho shira. Kandi numva ntabwo nakurya, sibyo se? Numva nyine urya gusa. Buriya se yagitungira urugo? Oya, si nibyo ngibyo. Nyine ni ukurya gake gake. Eh, Ariko jya umenya by'ako ubwenge. kanya nyine. Si ubyemeye se? None tugituje. Agira agatuza akajya hasi. Nishake. Si unkunda? Ukunda se? Nanjye Ibisanzwe. niwe wanjye wowe tuzi. Izajya ikogota iranda iranda nishake. Izagenda ihokwe ingane. Wabyumvise? Umva. Noneho hagira andi magambo wongeraho, uriya nyine ni uwo kurya gusa mana. Uyu mujama mana sinzi ibye nawe nyine abajagara avuga gusa. Wemeye noneho? Ni uw'akajagari gusa. Wemeye? Ariko ureke no gutogota, sibyo? Tuzi uyu mujama nawe. Ureke gutogota. Twenyine musigare muri bwangu. Ureke gutogota. Ntiwemeye noneho? Eh? Uba rero ubwo ubutaha, sibyo? Ubutaha niduhura nzakugira agafanta, ariko ugabanye biriya parapara nyinshi, sibyo? Oya, nanjye ubundi nanjye ukuntu bimeze nyine nuko mbanza nabonye ibintu byo kugushitinga ntizundushe amafaranga, ni gute twahanganira umwana? Nyine gihe twagahuye turi ahantu. Umubusi urumva wambaye isaha, nambaye iki? Sibyo se? Nta kintu Nakubwira. mfite rega, nuko Erega iyo niyo nyine nshaka gusaza. Iyo niyo nama. Neza ko twamye turi abajura, ubundi twapfa umwana mani. Iyo niyo nama ngomba kukugira, sibyo? Erega urananduye. Tuza. Njye nta kintu twapfa, njye urananduye. Nkurusha amafaranga, ahubwo nzakujyana nawe njye kubagurira ibintu uko ashaka. Hano umukozi wawe, ntabwo umukozi wawe. Rero sibyo, ubwo gahunda nyine nzaguhamagara kuri phone, nimero yawe, mwaka nimero kawe, ushyiriraho agataransiporo ugende n'akamoto, sibyo? 078. 078 30 40 15. Ni wowe Jean Bosco? Sawa rero, mfate akamoto, ariko ugabanye amavuta.